dutangire iki gikorwa cyaduhurije hano ngira ngo nkuko mubibona abanyamakuru bafatanyabikorwa twabatumiye kugira ngo tubagezeho ibikorwa biba byakozwe ariko ikigamijwe no kugira ngo turebe ubutumwa twabaha bwo kugira ngo twirinde ibikorwa nk'ibi by'ubujura bwa telefone bukorerwa abantu abafatanyabikorwa abanyamakuru twabatumiye kugira ngo mudufashe kugeza ubutumwa ku baturage ndetse n'abantu bose bafite ingeso yo gushaka kwiba iby'abandi telefone mubona hano zafashwe ni telefone 167 izo telefone ziri mu bwoko butandukanye ngira ngo mwese mwaje hano kuko babatumiye kugira ngo muze kwakira telefone zanyu ndetse muri icyo gikorwa cyo gushakira izo telefone hafashwe n'abandi bantu batatu b'ingenzi abo bantu bafashwe uruhare rwabo muri ibi bikorwa barakekwaho gufata kwiba telefone bakazigurisha ndetse bakanazihindurira ibyo twakwita serial number ibirango byazo bazifataga hakagira uzihindurira serial number ibyo birango ndetse bakagira n'undi acuruza izo telefone zahindurira ibirango impamvu tuba tubivuga muri ubu buryo nuko hari ubutumwa tuza gutanga kugira ngo mumenye uburyo nibura uko twajya twirinda kugira ngo tugabanye ubujura bwa telefone abantu bafashwe ni abantu batatu hariho yitwa Uwihoreye Cyprien azwi ku izina ngo rya DJ Ben afite imyaka 23 Imanirakarama Kevin w'imyaka 22 impamvu tuvuga imyaka ni ukumvisha ko umuntu ukiri muto nk'uwo nguwo utangiye ibikorwa nk'ibi by'ubujura ntabwo aba ari byo Ikundabayo Andre w'imyaka 28 abo bantu nabo turaza kubabereka bakurikiranyweho ibyaha bitatu icyaha cyo kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa guhindura ibiranga igikoresho cya mudasobwa guhindura serial number za telefone n'icyaha gihanwa n'amategeko no kugurisha ikintu cy'undi hanyuma aba bantu bose ni ibyitso ku cyaha cy'ubujura kuko ari ujya guhindura serial number za telefone aba azi neza ko yiba uko rero babikora bafite muri iki gihe cy'itumanaho cyangwa cya tekinoloji hariho za apps cyangwa se za sisiteme zimwe abantu bakoresha izo ni sisiteme bakoresha zo kugira ngo bahindure izo serial number abo rero iyo sisiteme bayinstara muri mudasobwa yabo barangiza bakazana telefone bakaza kuyihindura ibirango impamvu tubivuga hano ni uko iyo ihinduriwe ikirango biragora kuyifata babihinduye serial number biba bigoye ko wayifata niyo tuyifashe wowe uje kuvuga ngo iyi telefone ni yawe ugomba kwerekana fakture ariyo nyemeza bwishyu noneho ukavuga na serial number yawe iyo bayihinduye rero biragora kuba yamenyekana igeraho ikamenyekana ariko ku buryo bugoye abafashwe rero ubu bari gukurikiranwa mu nzira y'ubutabera ibyo byaha bakurikiranyweho nayivuze ibihano byabyo bihanishwa icyaha cyo kwinjira muri mudasobwa utabiherewe uburenganzira kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa gihanwa n'ingingo ya 24 y'itegeko byo gukumira no guhana ibyaha bikoresha ikoranabuhanga igihano iyo aramutse abihamijwe n'urukiko ni igifungo cy'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 5 ndetse akiyongeraho n'ihazabu hagati ya 1,000,000 na 1,000,000 ibyo bihano biremereye
akaba tubwira ko n'abantu bakeka ko bashobora kwinjira muri ibyo bikorwa ibihano bihari biba biremereye guhindura ibiranga ibikoresho cyangwa igikoresho cya mudasobwa nk'iki gikorwa cyo guhindura serial number za telefone nacyo ni icyaha gihanwa n'ingingo ya 33 y'itegeko ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga iyo abihamijwe n'urukiko ni igifungo kiri hagati y'umwaka umwe n'imyaka ibiri akiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga 500,000 kugera kuri miliyoni naho kugurisha ikintu cy'undi cyangwa kugitangaho ingwate ni icyaha gihanwa n'ingingo y'177 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange aho ugihamijwe n'urukiko ahanwa igihano cy'umwaka ahabwa igifungo cy'umwaka ariko kitarenze imyaka ibiri hakiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga 500,000 na miliyoni bimwe rero mu bintu umuntu wese akwiriye kumenya mu bijyanye no kugira ngo tubashe gucunga ibyacu turasaba abantu bose ukimara kugura telefone ujye ubika yanyemeza bwishyu yawe icya kabiri wibuke gufata serial number zawe uzibika ahandi hafi abenshi bazisevinga muri ya telefone bayiba bikajyana wamubaza ngo serial number ni iyihe ntacyo telefone yawe ni iyihe ngo ya iPhone undi nawe wamubaza ngo ni Samsung nta nibuka ngo ni serial urumva ko kwifata biba bigoye ni ngombwa izo ni responsibility ni ikintu umuntu wese yagombye kumenya telefone yawe wayiguze inyemeza bwishyu urayibika serial number nayo ukayandukura ukayibika ahandi hafi ushobora no kuyiha mugenzi wawe akayikubikira cyangwa se ukagenda ukayandika ugapapuro ugashyira mu cyumba ibyo bifasha igihe cyose habayeho ikibazo nk'iki ngiki cy'ubujura bidufasha kwihuta kuyifata abafite rero nka za iPhone hari ikintu bita iCloud iCloud yawe ni byiza ko nayo wayishyira mu yindi mashini ku buryo bidufasha gukurikira nubwo iPhone bayiba ufite warashyizeho sisiteme ya iCloud nubwo yakwibwa ntabwo umuntu azagera ku makuru abitse muri ya telefone urumva hari igihe bakwiba telefone bakagera ku makuru abitsemo bamara kugera ku makuru abitsemo ndaza kubabwira harimo ubujura bukorerwamo telefone yawe iba irimo amabanga menshi ishobora gukoreshwa mu buryo bwinshi ibyo ni ibintu nabyo dusaba abantu ko bagomba kwitaho ikindi cya gatatu kwirinda kugura telefone zakoze uziguze n'abantu utazi ngo ugiye hariya bita juwakari muri ariya maduka ngo uguze telefone yakoze ni iya make ariko ibirikurikira nibyo bihenda izi zose hariho izafashwe abantu bazikoresha yarayiguze akakwereka ko yayiguze ariko yayiguze n'uwayibye icyo gihe nta kindi ubwo niwe wihombera telefone turayifata ko yayiguze n'uwayibye urumva rero hazamo ikintu cy'igihombo kuri wa muntu waguze ibintu byibwe kandi ndabizi neza ariho n'abazigura bazi ko yibwe kuko hariya kuri za juwakari nyine hariya twafatiye izi ngizi ntimugire ngo ni ahantu kure nta hantu twafatiye izi ngizi izi zose ziba zaribwe bakazijyanayo nawe rero ukavuga ngo reka njye kugurira hariya afazari wagura iya makeya ariko iri se ushobora kubona ngo ni telefone ihenze ariko ikurikirwa n'igihombo nk'ikingiki cyo gutanga amafaranga ku kintu kimwe ikindi abantu bari bakwiye kugira amakenga nabo bakitwararika ngira ngo ninjira hariya hari abo twaganiriye muri mo ese telefone yawe yibwe gute ngira ngo bamwe rwose muze gufasha abanyamakuru muze kubavugisha mutange amakuru mutange impanuro ku bandi yari ari mu iduka ye telefone iri kuri kontwari umuntu akaza akamujijisha ngo manuro ya kiriya kintu oya ngo si cyo nshaka kongera akamusubiza ya telefone kuri kontwari kabiragiye abenshi ni uko bambwiye ngo kuri resepsiyo telefone yawe yibikeho kuko abantu baje bakugana hari bafite umugambi w'ubujura kugira amakenga usibye n'izi telefone hariho n'iziba zarafashwe
zaribiwe mu modoka telefone uyishyize mu modoka urashyira ibyago byinshi kuri ya telefone ya modoka yawe kuba nayo bayimenikiraho ntabwo tuvuga ko abo bajura tubatinya ko bafatwa ariko ni ukugira ngo tugabanye ibyago byinshi byo kuba mwaha icyuho mwaha icyuho abajura abo bantu bibi igihe rero wagize ibyago wibwe igihe wagize ibyago ukaba wibwe telefone yawe ikintu cya mbere kuko murabizi muri no minsi telefone twayihuje na abantu benshi bazihuza na mobile money yawe niba bakayihuza na mobile money na bank niba telefone yawe ikibwa ihutire kuri mobile kuri MTN cyangwa Airtel ufunge buriya buryo bw'amafaranga ubasabe ko bagufunga babe bagufunze icya kabiri ubwire na banki zawe zibe zifunze konti zawe kuko habaho ukuntu umuntu barayimwibye baragiye bakoze ibyo za pin reset cyangwa guswapinga ugasanga binjiye muri momo yawe bageze ku mafaranga yawe barabikuye nyuma yo kukwiba telefone habayeho n'igikorwa cyo kugira ngo bakwibire n'amafaranga ari kuri konti aho rero nibyo tubasaba ko mwihutire kubwira kampani banki zanyu MTN cyangwa Airtel babe bafunze za momo kugeza igihe wowe urumva iyo bafunze momo yawe nta kibazo ni yawe igihe cyose ibibazo bimaze gukemukira uragenda ugasubirayo bakayifungura nta kibazo ubutumwa rero dutanga kuri aba bantu cyane cyane aba bantu bitwa ko bumva ko bakwiba bagaheza iby'abandi ntabwo barusha inzego z'umutekano ingufu nta n'ubwo barusha ubumenyi ubushake turabufite bwo kurwanya ibyo byaha ntabwo rero bazatugamburuza inama twabagira nuko bashaka uburyo bashakamo amafaranga bakihangira imirimo mu bundi buryo kumva ko uzatungwa n'ibintu by'abantu nta mahirwe ufite muri uru Rwanda byanze bikunze uzafatwa so basubiza mero mu isaho inzego z'umutekano RIB tuzabarwanya abajura bose kandi ibikurikira gufatwa kwabo ni ibihano ntabwo ari ibintu byabagwa amahoro gukura serial number muri telefone ibyo ni ibikorwa nabyo ubundi umunyarwanda muzima ufite umutima muzima umucuruzi muzima wowe uzanye ikintu gifite code bigomba guhita wumva ko yibwe abo rero nabo batiza umurindi ubujura niyo mpamvu nabo baba batezwa igihombo nk'iki ngiki kuba baguze bacuruza ibintu by'ubujura ndetse bakanakurikiranwa kuko ni icyaha ntabwo rero icyo twanasaba n'abantu nuko mwe muretse kujya mujya kugura izo telefone bahomba ntibabona bazigura ni ukuvuga ngo batize umurindi uriya musore wayibye azi ko ari buyiguri ayigurishe hariya nawe ni umwe mu bafatanyacyaha niwe utuma ibi byaha biguma bibaho kuko aramutse ayiguze akaba azi ko ntacyo azayikore ntaho yayigurisha ibyo byose ibyo ngibyo biragabanya kugira ryarari cyo gushaka kugura telefone bayinyibye ku itariki 11 z'ukwezi kwa mbere 2024 nari mvuye muri konji ngeze aho naha hano ku Gisozi nagerageje kuva kuri moto nyimara kuva kuri moto neza ninjiye mu gahanda kajya ahantu bita mu budurira banyambura hagati yanjye na kaburimbo n'abamotari bari bahari hari hacemo nka metero imwe ngiye kumva numva abasore baturutse inyuma nari nyifashe gutyamagaye umuntu ngo aze tumanukane numva umusore ambwira ati mereza njye nakomeje kwifata gutya gusa nyifashe gutya abasore bankubita hasi abamotari barareberaga moto zigera muri eshanu haruguru yanjye amabutike amasaro utubari bose bari hanze hirya yanjye naho abantu barebera ubwo bankubise hasi ubw'amahirwe nari nambaye agakora n'agakanzu kako
rwana nabo nge ndi hasi fashe gutya ariko ngo usakuza mvuga ni baranyambuye n'ukuri icyo twashimira ubuyobozi buriho twashimira president w'igihugu nuko kabisa bari mu kazi kose kandi icyo tubashimira nuko akazi kabo bagakorana ubunyangamugayo bagakora bakishimiye mwatwe rero baturage babagaruriye ibyacu nuko tuba twishimye icyo twagerageza kubwira bagenzi bacu nabo nuko shiri kubwoba bagira ikibazo kiba kibabibwe bakiyambaza inzego zibegereye uko rero uko ngewe twakwirinda ubujura yenda kubyambayeho wakwirinda kuvugira kuri telefone mu masaha y'ijoro cyangwa wabona harimo circulation nyinshi ukirinda kuyifatira aho ubonye banye byo phone ariko nari mvuye mu kazi ngera mu rugo nari mvuye mu kazi ngera mu rugo umuturanyi nari ngiye muri douche tsega umuryango ufunguye nk'ibisanzwe ko tuba mu gipangu habamo security nta kibazo sinzi ukuntu navuye muri douche ngiye kureba telefone yanjye nsanga bayitwaye hari mu kwa mbere tariki 12 ndishimye cyane hari abancaginege bambwira ngo hari igihe zitaboneka cyangwa ngo hari igihe bitwara igihe kirekire cyangwa se ugasanga uwayibye yayigurishije cyakaba yayitwaye mu bindi bihugu ariko njye ndishimye cyane rwose ni ibintu binejeje cyane kuba murongeye kuyibona telefone ndashimira cyane ribu yakoze akazi katoroshye kandi ikindi burya ikora rimwe na rimwe natwe hari igihe habaho ibyo byago umuntu akaba yabura ikintu ariko ribu nayo ntabwo ibe ntabwo irebera gusa iradufasha igakomeza yego ntabwo tuba turi benshi ntabwo umuntu ari umwe uba wagize ikibazo njye numva ko nubwo byatinda ariko si ukuvuga ngo ntacyo baba bari gukora ubwo nuko abari bafite akazi kenshi kandi abari abantu benshi baba bahuye n'ikibazo nk'icyo nanyishobora kuba ndahuye nacyo